ntabwo ari umushinga w'abakene mu mutwe. Reka mbere kuri icyo kibazo. Pi Network n'umushinga w'abandi. Ni umushinga w'abantu bakize mu mutwe. Kuko abakene mu mutwe babivuyemo barabiretse. Barabirambiwe. Abakene mu mutwe barazotsa barazimaze bazotsa. Abakene mu mutwe ntibashaka no kubyumva. Yego. Ubwo rero n'uw'abantu bakize mu mutwe, uwo ni umushinga wa Pi Network. Yego. Dr. dusobanurire kure. Akaba aho isigana. Ntabwo yatera ikoranabuhanga umugongo. Abadukurikira aho muherereye, Imana ibahe umugisha. Nk'ibisanzwe Ndikuzo Emmy badukurikira kuri channel, reka mbibutse gukora subscribe. Niba utarakora subscribe ikore kugira ngo tubane muri izi nkuru zacu za buri munsi zibanda cyane cyane ku bukungu n'iyobokamana. Ndi kumwe na Bishop Raho. Raho neza. Izi nkuru rero zigemeze mu nkubita mbangura sinjya ntinda ndasa ku ntego. Reka dushimira bose bakoze subscribe, naho utarakora subscribe ikore kugira ngo tubane muri izi nkuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Kuganira na Dr. kandi Bishop n'umugisha kubera ko ndabizi ko hari byinshi afite byagirira abantu umumaro. Tugeze mu isi isa naho iri kugenda icuncumura ubukungu ibujyana mu gihonomu cyangwa mu mwobo, aho bari kuvuga ko ifaranga ari kugenda rita agaciro kandi buri wese akabibona ibintu biri kugaragara. Hanyuma Bishop ngira ngo uri mu bantu banditse ibitabo, sinzi ntabwo ngira ngo wenda n'iby'amateka nturandika ku by'ubukungu, ariko wenda umunsi umwe uzandika ku bukungu simbizi. Ariko ku bantu bazandika ku bukungu ngira ngo iki kinyejana bazacyandika uko byagenda kose. Hari igitabo ndimo gutegura kizaba kirimo n'ibintu byose birimo kuba, kandi ibyo nanditse bivuga ku burezi, bivuga ku iyobokamana, bikavuga no ku mateka. Yego. Rero n'icy'ubukungu nacyo ndashaka kukikoraho kuko naje gusanga secteur y'ubukungu ni sector dukeneye kugira ngo tukangure n'abantu. Twerekane ibibazo birimo, twerekane ibyiza birimo, tunerekane n'icyo abantu bagomba gukora muri iyo secteur. So rero azaba ari umugisha. Ngira ngo rero ibi byadufashije kwinjira mu gisata cy'ubukungu ariko bushingiye ku ikoranabuhanga. Benshi mu gisata cy'iyobokamana bene wacu nayo bujye kumeshoninga amazina yabo n'aba ari bo, aho bazakubwira bati mureke kugendana naho isi igeze kubera ko birabajyana mu gihonomu cyangwa se na Antikristo. Umuntu ugeze kumbwira ijambo mu minsi yashize, ambwira niba ari byo simbizi, ambwira ati Apotre Gitwaza yigeze kubwira abakristo be ngo bamininge Bitcoin ikiza, noneho kugira ngo bayimayininge baravuga ngo no, atangiye gusarura kuri Bitcoin bati Gitwaza gikuzimu. Aho kantu urakumva ngo yamenye Bitcoin 2009, abwira abakristo bati nyamuna namenye aka gacoin ni mukamayininge. Abakristo be barabyanga. Bigeze 2012 Bitcoin ibigiza agaciro, atangiye kuryaho $2 bati Gitwaza burya gikuzimu. Kandi uko 2012 nibwo batangiye kuvuga ngo bamubonye ngo bari mu isanduku n'ibindi byinshi cyane. Izo nkuru ngira gurazizi. Niba rero ibyo simbizi ariko umuntu yarabimbwiye. Bivuze ikiro, bivuze ngo ku muntu ureba kure akaba areba aho isigana, ntabwo yatera ikoranabuhanga umugongo. Uhiteye umugongo ntabwo wabuze isi aho irimo kugana. None se Emmy, reka nkubaze, ndibuka kera tukiri abana twajyaga tureba amakorari mu rusengero, ukabona baririmbye cyane nk'abo bakobwa imbere bararwanira kujya guhagarara kuri mikoro ziriho na za stade za mikoro. Ibyo se biracyagezweho? Ubusubizi dufite sifite ingi ntufite iyo ngi doze ubundi turimo kuvuga kandi urumva hisi igeze kwa za mikoro twafataga gutya. No, kera umuntu yari afite za kamera kiriya kinini kira ku rutugu, ubusubizi zo ziracyagezwe. Ubwo ndimo ndakwereka evolution y'ibintu uko bigenda bigira. Uyu munsi kamera ndayigerera muri telefone, nshatse ndafata video. So rero no mu mafaranga cyangwa mu bukungu usigari utari burebe neza mu bukungu turimo twinjiramo n'ibibazo biri hanze no gutakaza agaciro k'ifaranga.
utari bujyane n'ikoranabuhanga rwose ubu ntabwo ntituzaba turi kumwe. Abo twakunze kuganira cyane cyane ku Ihumure twakunze kubabwira impamvu y'ibi bintu benshi bita scam cyangwa benshi bita ko ari ibintu bya fake, ari amakuru ya fake. Ariko tugaragaza, ngira ngo twakunze kugaragaza impamvu leta itigeze yicara ngo ikangurira abantu kumayininga. Twagaragaje impamvu yabyo, abadukurikira kenshi barabibona. Ariko nanone abantu baba muri Kwibuto, tubigarukeho, abantu bari muri Kwibuto ndabibutsa ko igihugu cyacu cyo intego ya CBDC yamaze kugerwaho, ibyo byemeranyeho. Ariko noneho Kwibuto currency twabonye impamvu ari nayo igaragaramo izi coin benshi bagenda bamayininga, kubyumva ari nazo tugiye kuganiraho. Ariko tugaragaza impamvu wenda ushobora gutegereza ngo nzabikora uko leta yabivuzeho. Uri kubyumva? Ukomeje kukantu keza ko kuvuga uti Apotre Gitwaza yakanguriye abakristo bari hafi ye, uko ntabwo yagiye mu itangazamakuru, ariko abwira abakristo bari hafi ye atari ko hano hantu mwamayininga, banga kubyumva. Ariko nyuma baje gutungurwa n'ukuntu noneho benshi bavuga ko afite amata akomeye mu nyanja y'Ubuhinde. Uri kubyumva? Abantu benshi bavuga ko afite amakontineri menshi. Ariko ibyo byose iyo tugiye kureba dusanga atari byo yakuye muri cya gisata wenda kiyobokamana abantu benshi bariramo bakibiramo, ahubwo uko yagize umutwe wagutse ufungutse ureba aho isi iri kwerekeza. Uri kubyumva? Noneho uyu munsi rero hari abantu benshi bagiye babona twakira abantu bafite amatitire nk'amwe bakabona turi kuvuga kuri ibi bintu. Ariko ngira ngo titire ya dogiteri ntabwo ari titire y'umuntu uwo ari we wese. So bavuga ngo no kwibona ntibyoroshye. No kwibona ntibyoroshye. Niba waragize igihe gihagije cyo kwiga ukabona iyo titire ukayigeraho, ukaba uri kuganira nanjye n'abandi bantu ubabwira uti Pi Network ni umushinga uzageza abantu ahantu hakomeye, utari n'umushinga w'abakene, utari n'umushinga mu mutwe. Ntabwo ari umushinga w'abakene mu mutwe. Reka mbere kuri icyo kibazo. Pi Network ni umushinga w'abandi, ni umushinga w'abantu bakize mu mutwe. Kuko abakene mu mutwe babivuyemo, barabiretse, barabirambiwe. Abakene mu mutwe barazotsa, barazimaze bazotsa. Abakene mu mutwe ntibashaka no kubyumva. Yego. Ubwo rero n'uw'abantu bakize mu mutwe, uwo ni umushinga wa Pi Network. Yego. Dogiteri dusobanurire, iyo uvuze abakene mu mutwe ukavuga n'abakire mu mutwe, abantu hano bari batandukanye. Ariko umuntu udukurikiye ushobora kubisobanura byuza akavuga ati nanjye nari umukene mu mutwe, nahinduka nka umukire. Umukene mu mutwe ni umuntu uzabona ikintu kije, aho kugira ngo ajye kugikoraho ubushakashatsi ngo amenye ati kubera iki kintu cyaje, ese gifite ntumbero ki, ese gifite mumaro ki, we akumva nyine n'inzaduka n'ibyo ntibimureba. Buriya Pi cyangwa se Pi Network njye nayimenye 2019 nyimenyeshejwe n'umuntu nawe wari umpamagaye, ariko sinumvaga ibyo ari byo, nta nubwo nari nzi ibyo ari byo. Ariko byaje gutuma mfata umwanya ndagenda nyikorera inyigo, ndayisesengura neza, ndeba uko irimo gukora, ndeba development yayo, sanga ni umushinga w'igihe kinini. Ndangije icyo nakoze navuze ngo ubu ibintu iyo bari byansabaga amafaranga nari kubishyiraho umutima, kubera ko nashyizemo amafaranga, kubera ko nta mafaranga nashyizemo binsaba internet. Hari ubundi ubu bimeze bite? Ariko nza kuza kuvumbura ibanga rivuga ngo akazi kose buryo ukora ugomba kugakora neza. N'amayiningi rero ni akazi. Ngaruka kuri kimwe bavugaga, buri iyo ubyutse ukabyondaho, ntubonye ko hari abari banyibutsa bati kutarimo kumayininga ataho. Iyo ubyutse ugakandaho burya akazi ubu gakoze. Ubu reka nkubwire, mu kanya wenda nyuma ya kamera hari faranga ndibuze kukwereka. Uyu munsi nakoze ntanga raporo, n'ejo narakoze ntanga raporo, n'ejo bundi n'ejo nzakora. Amafaranga kandi yajya arinjira, arinjira buri munsi. Ibyo bisaba ko investisa, ariko bitandukanye na Pi. Nose Pi niwe investisa. Tumenye icyo investisa muri Pi. Uzagura internet, uzagura smartphone, abantu birirwa kuri ntuza kuri TikTok. Aha, icyo nicyo ushaka kujya mvuga. Ikibazo barinvestisa mu bitabafitiye umumaro. Kuko kuri Pi ntabwo wacukura Pi udafite smartphone. Yose si investment. Ntabwo wacukura Pi utabyumva mu mutwe ngumve n'umumaro wabyo. Ntabwo wacukura Pi utagiye muri dashboard yayo ngo uyige neza, cyangwa se ukurikira ibiganiro nk'ibi ngibi nk'uko dufata umwanya ngo tubisobanure. Urumva?
investment rero ziri mu buryo bwinshi. Buriya nushaka ikintu kiguha amafaranga nta kintu cy'ubusa uzakora. Ushaka kugira ngo n'amafaranga uzashoramo amafaranga nanone. Amafaranga kugira ngo uyabone bisaba ko ushora ndi. N'abadukurikiye banabyumve. Ntabwo uzicara ngo ubone ngo ikintu ngo ni icy'ubusa nta kintu washoye. Ariko bakubwira ko abantu bakoze iyo mishinga n'abazungu batari hano badafite ofisi tutabasanga ahantu ku buryo benshi bashoye amafaranga. My friend, reka nkubwire. Let me tell you this. Aba bantu bari mu no mushinga wa P Network ntabwo ari abantu bishingiye ubujiji reka mvuge bw'abirabura twebwe. Nta nubwo bafite n'umwanya wo kudutaho. Barajyana n'uwumva. Kuva uyu munsi kuva 2019 Dr. Nicolas nta n'igiceri cyatana aransaba. We hari icyo yari yagusaba. Hari icyo batangamo. Ariko icyo gusaba kubwira ngo gura internet. Sibyo? None iyo bayininze coin ukabona hajeho coin imwe. Ejo ukabona hajeho ebyiri. Rero ntabajya kuri OKX bakazigurisha se. Nubwo ziri kuri make. OKX nuzi ko price iri ku isoko rya OKX nuzi ko iriho. Ndetse n'ejo bundi hari inama zirimo kuba tegurwa. Rega n'ejo bundi Binance nabonye yandikaho. Abajya kuntuza kuri N Africa TV cyo kiganiro. Binance yanditse kuri Pi Network. Cyane rwose. Yavuze ko iri faranga rimaze kugira abarikoresha benshi bagaruka no ubwo bari bagenda berekana nuko ifaranga rigenda rizamuka. Ya Pi Network. Oya ifaranga muri rusange. Bavuze kuri Pi ariko bavuga n'abantu bamaze kugera kuri Pi banagaragaza n'umubare wa Pi zimaze kuba mined. Urumva nk'ikigo Binance ngira konti yayo sinjya ndeba suko amakribu twabagenda azamuka. Umunsi Bitcoin ihagaze kuri aya, Litecoin yagiye kuri aya, Ethereum yagiye kuri aya, n'amanyarwanda baho ushaka kujyaho ukabireba ko Binance ni isoko rinini cyane. None ikigo nka Binance kigitera akajisho ku ntuza kikirimo gutera akajisho kuri Pi. Wibwira ko batera akajisho kubera iki? Umushinga nurangira abadukurikiye babyumve. Nurangira mining for free izahagarara. Mining for free nitwo tu internet turimo gukoresha bizahagarara ujye wishyura. None uyifite winjiye muri no mushinga ufitemo konti nta kiguzi bazamusaba. Ko n'ubundi azaba already azaba ari member. Ubu n'ubundi azaba zifite. Ahubwo zazindi ufite zizatangira no kugira gute kugira agaciro abazikeneye bakirahoze. Wenda nacyo kibazo ngiye ntari gutindema. Ubona abanyepolitike cyangwa amaguverinoma ashaka kuzagera ku rwego rwo kwemera Pi Network. Erega none se ubundi reka nkubaze. Hano mu Rwanda Bitcoin ntikora. Abayifite barya cash cyane. Duhe no kuri pote gitwaza twavugaga. Barazikoresha nyine bafitemo wallet barakora tu. Ugiye muri banki se ujyanye Bitcoin bayanga. Banki? Bazanga. Hari banki hano wajyana ariko se nyamugane yayanga. Nyine bayanga. Nabazaga. Ntago bayanga. Ubu mfite Bitcoin nkajyana wallet nkajya muri banki aho mfite Bitcoin mu mafaranga. Cyane. Usibye kutanakeneye no kujyayo. Ufite Bitcoin ijya kuri Binance. Oya ndashaka kugira ngerageze banki najyayo. Ariko bayemera. Kuko zino banki nazo zifite ama exchange y'abyaze ko. None ko zifite n'aba trade. None se ntubona ntozo uko ba exchanginga. Ariko turashaka kugira ngo umunyarwanda agere na hahandi na banki yigendana mu rwego rw'ikoranabuhanga. Ese uracyatonda umurongo ujya kuri banki kubikuza yose? Nta banki ugira. Kubera iki? Ubitsa hehe? Mbitsa iki? Ayangi. Kwarangi njya kubitsa gute yananiye? Kuyabika ntukeneye ko bakubikira. Nta muntu ujya umbikira reka. Nibyo? Na mobile money ndi kuyivaho. Raka. Nayangi mbabarira. Ubwo ufite okay anyway none si ukeneye ko hari abayaguha. Abamiki? Amafaranga. Baraya. Arageze kuri banki? Nyine hari banki yundi ashobora kunyuza amafaranga ajya kuyafata. Uyu ari yawe. Ariko se banki ngiri iki ko nta banki nyine simfite Binance. Aha mwana ufite urakoze cyane ufite Binance. No kuvuga ngo rero wowe wamaze kumenya ryabanga ryo gufata ifaranga ukaribyaza irindi. Ayibonye uravuga uti reka yamwe yashyire mu makributo uko za YouTube
kandi yaramutse aje ntararaho basi kuki kuri Binance iyo yashyizeho ubuzi ngo birimo birazamuka gutya ugahita ujugunyaho byamanuka ukabibona gutyo ubwo nawe uri mu bucuruzi nyine wowe rero uzakira ahubwo cyane kubera iki kuko umaze kumenya agaciro ka cryptocurrency ari naho turimo tugana warubuze uti leta zizemera ko payi zizemera payi neza ubundi reka nkubaze amafaranga ari muri iki gihugu yose buriya leta yemera ifaranga ibyo bita ifaranga amadevize ari kwivunjishwa runaka ikemera n'ifaranga ry'igihugu kuko ari amadevize aba afite amategeko agira ariko aya cryptocurrency yo afite amategeko mpuzamahanga ayagenga rero leta nazo ziba zifite amategeko mpuzamahanga zasinyanye na Banki Mondiale n'iki kigega cy'isi gitsura amajyambere urumva kandi abo nibo bashinzwe no kugira gute no kureberera yama cryptocurrency mpamvu rero na payi ntabwo uzasanga muri banki bashyizemo wallet ya ntuza ya payi no kuko wallet urayigendana uko ugenda na Binance ntindi urayigendana urumva ntindi urayigendana yende kizabaho ni uburyo bwo kuyahererekanya no kuyavunjisha kandi ubwo kuyahererekanya no kuyavunjisha hazamo n'imisoro nyine abantu batanga n'ibiki byose ariko uyu munsi wa none ukiri aho nta nubwo abantu banakeneye kujya kuvunjisha iyo payi kuko muri ecosystem yayo uburyo yubatse irubatse pe iyo ugiye muri ecosystem ukareba ukareba kandi uyu munsi bacyubakamo ibindi baracyashyiramo ibindi usanga harimo uburyo bwo kuzihererekanya kuba naguha payi nawe ukayimpa nkaguha product runaka tukaba tuzi ngo agaciro kayo ni aka ngaka niba ari 00 n'ibice bingahe ibyo byose uyu ni umushinga wawe za GCV zo turacyazitinya GCV buriya ngiyo nyigezeho ejo bundi ndimo nkora ubushakashatsi ku mudamu wavumbuye kiriya kimenyetso cya payi mu mibare buriya GCV wari urimo ushaka iriya payi ubundi yavuye hehe hari umudamu wavumbuye kiriya kimenyetso cya payi cyangwa se cya pi rero ubwo iyo tugarutse kuri GCV amaze kuyivumbura yihaye agaciro kuriya mubare ariko n'ubundi no mu mibare twiga kera yari ifite 3.1 and 4 ibintu nk'ibyo ruvuga ngo twabonaga ko ari 3.14 nibyo twigaga mu mibare ariko ukareba hakaba harimo ibindi hirya ku ruhande noneho rero iyo uje muri payi bayubatse bubakiye kuri kiriya kimenyetso kandi kiriya ni ikintu gikomeye cyane ariko ku giciro cya GCV ubwo niho ngira ngo ngaruke GCV yisha abantu mu mutwe GCV yisha abantu mu mutwe uyu munsi wa none umuntu wese aragira gutya akakubwira ati uvuze ntumubwire ko GCV yakoze akantu ntuvuge ko GCV hari akantu yakoze ntuvuge uti GCV yaje ariko rero none rega tujye tuvugisha ukuri uyu munsi ndahangaha sibyo sindatunga na miliyoni y'amafaranga ugeze gutyo nkubise miliyoni 6 ubundi ubwo ntubumpemukiye unyishaho ni urupfu iyo ni torture mentale ko sinataha ni torture